Nchuti Mizi Yoga Center barababwira bati turacyaha ikaza bifuza kuyungura ubumenyi bwa massage ya kinyamwuga ni massage y'umuti by'akarusho wasoza ugahabwa certificate ugafashwa kubona akazi ugafashwa kubona stage n'ibindi bitandukanye massage no mwuga ukenewe kandi urimo amafaranga kono bikora kinyamwuga abakora massage kinyamwuga baba rwandwa henshi mu mahoteli amavuriro mu bigo byita ku buzima ibigo byita kuri sport n'ahandi hatandukanye kandi babahimbwa neza mu isi iki gihe abantu benshi bakenera massage kubera ko massage ubwayo ni umuti ibibazo bitandukanye by'amagara amahugurwa rero amara amezi atatu wigiramo ubwoko butandukanye bwa massage ukayasoza uri umunyamwuga ushaka rero kwiyandikisha cyane ko amasomo azatangira kuri uyu wa mbere ushaka guhamagara kuri iyo nimero ni 0783 17 05 95 nayisubiramo 0783 17 05 95 cyangwa se ubagane hari abakorera Kacyiru ku muhanda ugana kuri ADPL ikindi uramutse wifuza gukorerwa massage nawe baguhaye ikaze ndakubwira ko massage ntabwo yagenewe abakire gusa babandi bafite amafaranga yo gutera inyoni hoya nawe ushobora kuza ugakorerwa massage y'umuti nabwo ari zazindi zo kugukinira iyi ngiyi ni massage y'umuti no ku bantu bagira bo bari bw'imikaya amavunane imitsi kabarya abarwara umugongo hasi urwara umutwe uhoraho stress ihoraho kubura ibitotsi kubyimba amaguru gufatwa n'imbwa guhorana ibinya muvuduko mu cy'amaraso abafite ibibazo bya nerciatic abagagaye ibice bimwe n'imwe by'umubiri za rubaga imande abafite iminkanyari ku ruhu y'imburagihe abibagirwa vuba bakora sport mu buryo buhoraho ubugomba gukorerwa massage n'umuntu ufitiye ubunararibonye byibura rimwe mu cyumweru massage n'umuti nubwo abantu bayambitse isura mbi kubera kuyikora mu buryo butari bwa kinyamwuga ariko ubundi massage n'umuti rwose iyo rero ikorwa n'umuntu wabihuguriwe wabyigiye ubifitiye ubunararibonye hamagara rero kuri iyo nimero bagufasha ni 0783 17 05 95 nayisubiramo 0783 17 05 95 akenshi mu nzu y'ibitabo iyo ariko wa kane mu bijyanye na chapitre y'umunsubiza abantu bambaje ku bintu utaravuga mu buryo burambuye hano mu nzu y'ibitabo ari ya mategeko twavuze ari igitabo twavuzeho ngaruka ku kintu cyitwa itegeko rya Pareto itegeko rya Pareto abantu rero mu gikari bati iryo tegeko ntabwo narivugaho na rimwe naje kunyuramo koko nsanga ntabwo nigeze ndivugaho mu nzu y'ibitabo ahubwo nshobora kubona narayitanzeho nk'urugero mu bindi biganiro wenda atarahanga urumva rero ko babinyishyirije navuze nire ku uyu munsi kwa kane mbazanire itegeko rya Pareto cyane ko ririmo amasomo akomeye cyane abantu bashaka kwigira muri buno buzima iri tegeko ubundi baryita 80/20 ariko niyo ushatse urabicurukura ukavuga 20/80 iri tegeko riroroshye cyane ko ryumva niba hari amategeko nababwiye mu nzu y'ibitabo yoroshye iri ngiri rishobora kuza mu mwanya wa mbere nawe yigishije amategeko menshi cyane abantu bagiye bahimba iri rya Pareto rero riri mu mategeko yazi imbere rwose mu koroha mu kwiyumva 20% byo kwita ku by'ingenzi nibyo bitanga 80% by'ibihembo cyangwa se umusaruro nicyo iri tegeko rivuze hanyuma 20% byo kutita ku by'ingenzi bigatanga 80% by'ibihano mu bijyanye n'ubuzima bw'ibihembo cyangwa se ubuzima bw'ibihano iyo 20% by'imbaraga zawe ubikoresheje ku bintu by'ingenzi cyane mu buzima kuruta ibindi ubona 80% by'umusaruro by'ibihembo hanyuma iyo 20% by'imbaraga zawe ubisize ku bintu bitari ingenzi cyane mu buzima ubona 80% by'ibihano hari urugero njya ntanga rwahuranyije rurahuranyije runaryana mu matwi ariko burya kwiga bisaba no kumva ibintu biryana mu matwi ni urugero rukanganyemo gake ruryana mu matwi ariko rwumvikana neza urugero naguha
nkunda no kuruha abantu niba uri gushaka kuba umuhanga cyangwa se uri gushaka kuba umutsinzi mu by'ubuganga ariko umwanya wawe munini ukawumara wumva amakuru y'imikino no kuvuga imbaraga zawe ushyira mu by'ubuganga ushobora gusanga ari nke cyane ugereranyije n'umwanya wawe utakaza mu by'imikino birumvikana ko niba mu bijyanye no kwita kubita kureba ushyiramo imbaraga zingana na 80% umusaruro uzabona ni 20% kubera ko bya bindi bikureba bya bindi byakakubatse ntabwo biha umwanya ariko niba wita ku by'ingenzi gusa kuvuga uti ngiye ibintu ngiye kwitaho ni ibintu bijyanye n'ubuganga n'urugero nubwo washyiramo imbaraga zingana na 20% ariko kwita ku by'ingenzi kurusha ibindi umusaruro uzabona uzaba ari 80% ni cyo ngicyo bashatse kuvuga muri make nubibi byiza 20% uzasarura 80% by'umusaruro ariko nubiba ibibi 20% nabwo uzasarura 80% by'ibihano itegeko rya Pareto rero ni ryagufasha gutanga umusaruro wisumbuyeho ndetse no gukoresha igihe cyawe neza no kwiga uburyo wakora gisirimo aho gukora ibyo nagereranya no gutunara cyangwa se byandi bita ngo gukora cyane niho nari nabikomoreje muri ya chapitre murayibuka twigeze kwigaho mu bihe bishize gukora gisirimo twabonye ko ari igihe ukoresha 20% by'imbaraga ariko ukabona umusaruro wa 80% gukora cyane cyangwa gutunara ni igihe ukoresha 80% by'imbaraga ariko umusaruro ubona ukaba 20% nicyo gitandukanya umuntu uri smart n'umuntu utunara nicyo ngicyo niba umusaruro ubona ari 80% ugeranyije na 20% by'imbaraga wakoresheje uri gukora gisirimu uri gukora smart niba umusaruro ubona ari 20% ugeranyije na 80% by'imbaraga washyizemo uratunara gusa kenshi usanga mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere akenshi umusaruro abaho babona nabwo buhuye n'imbaraga babashyize mu bintu runaka bisaba imbaraga nyinshi rero kugira ngo ugere ku rwego utanga 20% biguha umusaruro wa 80% kumenya 20% bibyara 80% rero nicyo cy'ingenzi ni nawo umukoro wo kuba umusirimu iyo ugabanyije ibitanga umusaruro muke ukita ku bitanga umusaruro mwinshi nibwo buryo bwo gukora gisirimu aho kumara amasaha 8 mu kazi ukabona 20% by'umusaruro wahamara amasaha 2 ukabona 80% by'umusaruro Pareto principle nicyo ngicyo ivuze cyangwa itegeko rya 80 bya 20 unabicurukuye 20 bya 80 iri tegeko rero ryitiriwe umuhanga mu by'ubukungu yitwa Vifredo Pareto yagize uruhare rukomeye cyane muri sociology ndetse na political science yavukiye mu France ku itariki 15 Nyakanga mwaka 1848 atabaruka ku itariki 19 Kanama mwaka 1926 atabarukira hariya mu Busuwisi iri tegeko rya Pareto rero ryadukanye nyuma yo kubona ko 80% by'ubukire bw'abatariyani bwihariwe na 20% gusa by'abaturage akimara kubibona gutyo yatangiye gukora ubushakashatsi kuri iryo tegeko ahera mu mirima ye asanga buri muteja w'amashaza urimo 80% by'amashaza meza adafite ikibazo andasigaye akaba afite ingoroje niba ariko nabyita azana kubona ko 20% by'abakozi bakora mu mirima ye aribo bamuha 80% by'umusaruro abona yakomeje kubyibazaho ajya no mu butaka asanga 80% by'ubutaka bw'abatariyani butunzwe na 20% by'abaturage ibi ni ibintu bisanzwe wabona ariho hose mu buzima ibiryo urya ni 20% bya 80% by'igihe cyawe cyose uhora usubiramo ibiryo bimwe uzarebe buryo uhindura gake cyane biribwa imyenda wambara ni 20% by'imyenda yawe yose kandi ukabikora igihe cyose mu gitabo cya page 500 20% by'impapuro nizo ziba zirimo 80% by'amakuru y'ingenzi agize igitabo ibindi byose biba ari umugereka jya muri business yawe abakiriya 20% ba business yawe nibo baguha 80% by'ibyo winjiza mu buzima bwose bwa buri munsi usanga muri no tegeko byumvikane ko niba 20% by'abakiriya aribo baguha umusaruro wa 80% bivuze ko hari igice kinini cy'abakiriya babaringa kingana na 80% byabo baguha gusa 20% by'umusaruro
niba rero 20% by'abakozi aribo bazana 80% by'umusaruro bugabandi bakozi 80% batanga gusa 20% by'umusaruro hamwe n'iri tegeko rero uko byagenda kose ari urundi ruhande rw'igice cy'abantu bacurika iri tegeko kandi icyo gice gishobora kuba kirimo umubare munini w'abantu niba ubutaka bw'igihugu bungana na 80% bwihariwe gusa n'abantu 20%. Tekereza ibyo bintu. Niba ubutaka bw'igihugu bungana na 80% bwihariwe gusa n'abantu 20% by'abatuye icyo gihugu. Bivuze ko ku rundi ruhande 80% by'abandi baturage bagabana 20% by'ubutaka busigaye. Nubwo wenda utabigira ihame 100%, kubera ko bishobora kuba umwihariko w'ahantu ku handi. Ariko iri tegeko nicyo rishatse gusobanura bishobora kutaba 20% cyangwa se bishobora kutaba 80% cyangwa 20% cyangwa 80% bishobora kuba 10/90 bishobora kuba 90/10 bishobora kuba 30/70 bishobora kuba 70/30 n'ibindi ntabwo ari ihame ko wenda watsindagira iri tegeko ngo uvuge ngo ni 20 koko kuri 80 cyangwa ni 80/20 kwera kubuzima ni gatozi ariko ni iki ngiki pareto yashatse gusobanura mu gihe hari abashyira mu kazi imbaraga zingana na 20% bagasarura 80% by'umusaruro hari abanoneho bashyira 80% by'imbaraga mu kazi bagasarura 20% by'umusaruro ikiri hame rero rishatse kuvuga nuko rimwe na rimwe imbaraga runaka zashyizwe mu kintu runaka imbaraga nyeya zishobora gutanga umusaruro uhambaye cyangwa se imbaraga zihambaye zigatanga umusaruro w'intica n'ikizi urugero imbaraga z'umubiri umukarani ashyira mu kazi n'umusaruro abona bihabanye cyane n'imbaraga z'umubiri umuntu ukora muri office ashyira mu kazi n'umusaruro abona umwe akora mu buryo bwa gisirimo undi aratunara iri hame rero rishobora kukwigisha ibintu bikomeye cyane muri buno buzima riratwigisha ko uretse imbaraga z'umubiri zishobora kurutana hari n'izindi mbaraga buri wese afite kandi zihora zingana n'iza mugenzi we izo mbaraga zishobora kuba igihe twese tugira igihe kingana mu munsi amasaha 28 buri muntu wese aba yafite bamwe bagikoresha gisirimo abandi bakagikoresha batunara nibyo nababwiraga nti kwitwa ko wiriwe mu kazi ntabwo ari byo bisobanura ko wakoresheje igihe neza gukoresha igihe neza bigenwa n'umusaruro wagitanzemo umuntu ashobora kumara amasaha 2 mu kazi agatanga umusaruro uruta umuntu wiriwe ashyushya intebe mu kazi kuba uhuze no kuba utanga umusaruro ni ibintu bibiri bitandukanye kumara amasaha menshi mu kazi ntabwo ari cyo kibazo ahubwo uburyo wakoresheje ayo masaha nibyo bibara kwitwa ko uhuze nta kintu bivuze mu gihe nta musaruro utanga ibyo rero nibyo bita gutunara mu yindi mvugo nubwo nayo iryana mu matwi buri gihe rero ushaka kuba uri mu kazi amasaha yose ukaba uri mu kazi witwa kuri gukora cyane ariko ko 2020 yagusize ugasanga na 2024 ni kumeze ntabwo utera gatambwe kibaza niki kintu kibitera niba ruko bimeze ukabona nta kutagira tekereza kabiri kuri itegeko rya pareto kubera kuri rikeneye cyane ushaka kuba utunara kandi ukeneye gukora gisirimu iyo ukoresheje itegeko neza ubona ko bitagusaba gutunara ngo ubone umusaruro ahubwo bigusaba gukora gisirimu ukabona umusaruro niba igitabo runaka cya page 500/20% byazo aribyo birimo amakuru y'ingenzi ukeneye ibindi bisigaye bikaba ari umugereka bikaba biri gusabe amasaha 300 kuba umaze gusoma icyo gitabo cyose nukoresha iri tegeko rya pareto urabona ko udakeneye ayo masaha 300 yo usoma igitabo ahubwo urasanga amasaha 30 ahagije kuba iby'ingenzi biri mu gitabo umaze kubisoma kubera ko biri muri page 20 gusa ibindi byose ni umugereka 80% by'ibintu by'ingenzi biri mu gitabo biri muri page zingana na 20% muzigize icyo gitabo icyo ukeneye rero ni ukumenya izo page ziherereye hehe icyo gihe ushobora kujya mu iri buriro niba 80% by'ibintu by'ingenzi biri mu gitabo biri muri page zingana na 20% muzigize icyo gitabo ikintu ukeneye ni ukumenya aho izo page ziherereye murajya mu iri buriro urebe iby'ingenzi ukeneye abari byo witaho ibindi byose ntabwo biba ari ingenzi kuri wowe ni umugereka wa mugani w'iri tegeko rya pareto ni nk'umunyeshuri wiga amakayi yose akayarangiza yajya mu kizamini agasanga ibibazo bazanye ni 20% by'amasomo yose mwize aho kwiga amasomo atihutirwa
kandi wenda atari ingenzi muri icyo gihe aho kugira ngo yige icyumweru cyose wakwiga amasomo ya nyayo ingenzi umunsi umwe icyo nicyo bashatse kuvuga iyo bavuga itegeko rya Pareto iri tegeko ni ryiza cyane ni itegeko ushaka gushyira mu buzima bwe bwa buri munsi rikagufasha guhindura ubuzima abantu benshi ntabwo bakora mu buryo buri smart ahubwo bakora mu buryo ndamutse bivuze mu mvugo yahoranyije bwo gutunara ugatanga 80% by'imbaraga igihe cyawe ugashyiramo n'amafaranga ugashyiramo buri kimwe cyose ariko ugasanga umusaruro ubona ni 20% ugereranyije n'imbaraga watanze ni 80% ariko umusaruro ubona ni 20% ubwo ni ubuzima bwo gutunara ni ubuzima bwa gikarani mu gihe hari undi muntu utanga 20% akabona umusaruro wa 80% uwo muntu akora mu buryo bwa gisirimu kuba rero wamaze amasaha 10 mu kazi ntabwo ari cyo kivuze yuko wakoze cyane ngo ndakora cyane ngo uriya muntu ngo arakora cyane ngo arakora rwose ngo yirirwa mu kazi ugasanga na boss aramushimagiza kubera ko arahamubona buri munsi buri gitondo abahari kugeza nimugoroba kanakararamo ariko umusaruro ugasanga ni 20% uwo muntu nawe akora mu buryo bwo gutonara ntagakora mu buryo buri smart niyo mpamvu burya no mu gucunga abakozi ukwiye kubarebera ku musaruro batanga aho kubarebera ku mwanya bamara mu kazi nibyo nabahagaho urugero umunyeshuri wiga makayi yose akayarangiza ajya mu kizamini agasanga ibibazo bazanye ni 20% by'amasomo yose ubu nawe aba yize mu buryo bwo gutunara niba ariko navuga abanyeshuri b'abahanga ntabwo biga gutyo umunyeshuri w'umuhanga yiga iby'ingenzi kurusha ibindi aho kwiga amasomo atihutirwa kandi atari ingenzi muri ibyo bihe we akiga iby'ingenzi chapitre z'ingenzi kurusha izindi icyo ubusabwa rero ni ukumenya gutandukanya iby'ingenzi kurusha ibindi mu byo ukeneye mu buzima bwawe iyo wamenye iryo hame rero ryo kumenya iby'ingenzi nibwo utangira gukora gisirimo kuruta gutunara ibi rero wabishyira no mu kazi umuntu ashobora nyine kumara ayo masaha 10 mu kazi ariko akora ibintu bitari ingenzi cyane kandi bitihutirwa undi akamara amasaha 2 gusa mu kazi yita ku byihutirwa kandi by'ingenzi abo bantu babiri bazatanga umusaruro utandukanye ni ibintu biri obvious umuntu ashobora kuba acuruza ibintu 100 muri boutique ariko ugasanga ararushwa amafaranga n'umuntu ucuruza ikintu kimwe gusa cyangwa bibiri umwe yakoresheje ihame rya Pareto yitaye ku by'ingenzi kuruta uko atigihe acuruza ibitari ingenzi mu bitekerezo 10 ufite hari iby'ingenzi kuruta ibindi binihutirwa kubera icyo umwanya wawe munini ubumara ku bitekerezo bitari ingenzi kandi bitihutirwa kubimenya rero niwo mukoro wawe kubimenya ni bwo bwenge niba ariko navuga iyo wamenye ibyihutirwa wita ku by'ingenzi ibindi ukabireka no mu bushuti iri tegeko rya Pareto ryakora uzarebe mu nshuti zawe za nyazo usanga 20% byazo aribo bakuzuza ku kigeranyo cya 80% mu gihe abo wita inshuti babandi b'indyarya 80% muri bo bakuzuza ku kigeranyo cya 20% kandi ugasanga abo bakuzuza hafi ya ntako ni nabo utaho umwanya wawe munini cyane kurusha uko umarana n'abantu bakuzuza mu buryo bw'100%. Icyo gerere cy'ubusabaga no gushyira mu bwenge ukareba iby'ingenzi akaba ari byo witaho kurusha ibindi impamvu kuye gufata agakayi n'agakaramu muri buri kintu cyose ushaka kujyamo ukarebamo 20% by'ingenzi byacyo bishobora kuguha 80% by'umusaruro akaba ari byo witaho cyane ukabishyiraho imbaraga zawe ukabishyiraho umutima ukabishyiraho roho ibindi byose bisigaye ntabwo ari ingenzi kubera ko icy'ingenzi wamaze kukibona ibindi bisigaye nibigutwarira umwanya n'amafaranga uko rero niko bita gukora gisirimu kuruta gutunara aho guhinga ibintu 10 biguha umusaruro wa 20% wahinga ikintu kimwe kiguha umusaruro wa 80% icyo usabwa no kwita ku by'ingenzi muri buri kanya kose ubonye ubuzima burya hari ibyo ubusabwa kwirengagiza kugira ngo ubuzima butere imbere hakaba n'iby'ingenzi ugomba kwitaho cyane kugira ngo butere imbere hari ibyo usabwa gufata hari n'ibyo usabwa kurekura muri ibyo byose rero ukeneye itegeko rya Pareto nibyo navuga ko muri kampani bibaho ugasanga 80% by'umusaruro wose wa kampani uzanwa gusa n'abakozi 20% bivuze ko hari igice cya 80% cy'abakozi gishyushya intebe cyangwa se kibereye umutwaro kampani niba rero utari mu bakemura ibibazo babivuze kuri mu batera ibibazo
ni ibintu biri obvious ni ibintu byumvikana iyo utari mu bantu batanga ibisubizo uburi mu bantu bateza ibibazo niba utari mu batanga umusaruro bivuze ko uri mu bawuburizamo hari n'igihe usanga 80% by'umusaruro bitangwa gusa na 20% by'abakiriya bivuze ko hari abakiriya bimena 20% babeshejeho kampani icyo gihe rero nibuhanga amaso cyane kurusha uko uhanga amaso babandi 80% batanga gusa 20% by'umusaruro muri make itakuby'ingenzi 20% 80% by'umusaruro biziyitaho ariko niwita kubitari ingenzi 80% uzasanga umusaruro ari 20% gusa icyo gihe uzaba uri gutunara ntabwo uzaba uri gukora gisiri muzahavunikira usanga unabivuyemo nta kintu ugezeho niyo mpamvu abantu bashaka gukora ibintu bimwe umwe akagafata undi agakubitwa nuko umwe akora gisirimu undi agatunara ngibyo rero iby'ingenzi biri mu itegeko rya Pareto nizere ko iri tegeko ryabanejeje kandi ribasigiye isomo rikomeye cyane itegeko rikangura mu nzu y'ibitabo tugira n'amasomo asharira rikagamije gukangura